ibyo byose simbigaruka none arabivuze njye mbibwira Jado Max dukorana namubwiye nti nkeneye kubona Messi atwara igikombe kurusha ikindi kintu cyose nkeneye kubona mu mupira w'amaguru n'amaso yanjye ko jewe nakunze Messi nk'umukinnyi uzu umupira ariko nawe hari ikintu yasigiye abantu cyo kumukritika ko ntaki ntarakorera igihugu cye ari ikipe igihugu kazu nifuza kubona atwara Copa America kuruta ibindi macho se nayirebye warirahe Natinze no kumenya uko byagenze ibibazo bihari wabona ibitotsi mbona Ngiye nagende ba video nyuma Messi yacenze isi yabace ibyo Neymar yakoze ejo bundi Colombia itera umupira ku rwego mpuzamahanga umunyezamu Eregari ya nokuwa ngo Martinez nuko tutareba Copa America nuko tutareba Copa America iraryoshye nuko iba ku masaha goye none se America yepfo se umpiruba eh ubundi bakubwira ko iburayi haba iri rushanwa imipira mike narebye iraryoshye bo bakubwira ko iburayi haba umupira w'imigigirano ariko nta mupira abandi bo ni technique kuko no rampira Espagne nkumo kwa ni America y'amajepfo ariko ko Colombia akina ga technique akise cyangwa Colombia ariko iranasatura Colombia ikintu umupira w'imbaraga America y'epfo nta mupira kwiruka uba ushira imbere twiruke oya Colombia ni hasi pasi imwe imwe mwizamo harimo David Ospina arazwe ramenyerewe umuzamo ukomeye urumva wabaye no muri Arsenal Daniel Munaz Yeri mina na Davison Sanchez. Mutima defense. Mutima defense. Iyo ni yezwe cyane. Bazwe. Bakomeye. Undi mukinyo wari uri muzwi Duvan Zapata. Nuko nabonye ku mugora bya byamunaniye. Zapata wigeze kuvunaho Neymar mu gikombe cy'isi cya 2014. Nicyo nicyo abantu bibuka ye. Yamukandagiye na pira kuri rwo hejuru. Cyane habirabura benshi. America y'amajyepfo birabihugu bifite abirabura benshi. Argentina yatsinze igitego ariko itijya kurya mu mwizamu. Mugisha cyakabiri barakishyura. Mugisha cyakabiri barakishyura. Bajya mu mikwaje. Bajya mu mikwaje ya penalty. Ariko uze kureba highlight. Umunyezamu Martinez. Oya nabonye na mafoto Lionel Messi amuhobera cyane. No Aston Villa. Oya Aston Villa. Yavuye muri Arsenal. Uretse gukora mu penalty. Wa Argentina. Eh yavuye muri Arsenal ajya muri Arsenal. Eh. Yamenye Arsenal yabaze nabi. Imyaka 20. Uko ngo urabona igihe Reno yari yaravunitse. Niwe wafashe saison cyaje Arsenal itwara FA Cup sinzi nibo byibuka yari teta ebyiri zose ni FA Cup yarate ubwoba Arsenal yamubwiye ngo akomeze umusimbura yabwiye ati nigiye muri Arsenal nyine hano mbanzamo ubu ngubu ni umuzamu mwiza Argentina ni ubundi muzamu ni uba saving Biro komeje ndirimo nibuka yari Liverpool na Arsenal ni ya Chelsea na Arsenal yakuye imipira 22 yabazwe ano muhanga ikintu naramwemereye uretse gukuramo penalty yakuyemo imipira yabazwe igera mu munani ikiza ku nayo yatakaga cyane igera mu niba bari mu dimatche n'ese ari mu dimatche yagira ngo amekwe gura mu penalty oya nabonye amafoto bisa mu hobera yarize aho bintu muzamwe Emiliano Martinez ni kanze nanze nijyo nkunda South America Colombia ntago yibwira ngo Argentina komeye cyangwa Brazil barabwa turakina Chile ntago wabwa ngo Brazil akomeye cyangwa Argentina iyo ho ni number kera sana zo za Peru ntwo izo ngizo za irigwe iri ya kuvuga kuri Brazil baragwa turakizwa ni filimbi yanyuma umupira ariko iki akazonge kintu kiriho ni kimwe cyakabiri yagombaga gukanira tugiye kwirebera finale ryoshye oya finale ya finale twa dutegereje ese ni Neymar cyangwa ni Messi aho twa ku finale ninde utwara Copa America uruca abana kandi uyitwa no bita Messi biramuha Ballon d'Or kazungu kuko ibura ya Jorginho no ubwira ngo usikipe zigize finale urimo gushaka nkubu twiteze ko ingirani ijya finali ariko ingirani n'ubutaliyani ninde wa Ballon d'Or nta n'umurimo ariko Jorginho ku ruhande rwanjye namutekerezaho Jorginho naje kwikanga umuntu utsinde penaliti nk'iyi decisive ta ishyira ikipe ku mukino wa nyuma agize icyo akora ku mukino wa nyuma agatwa Champions League afasha Chelsea na Euro kira akabazo kuko Copa America rukuna abantu tutaye agaciro gakomeye uvuze gutyo wanatekereza kuri ba Mason Mount Mbulichese nabo babongereza aramutse yitwaye cha oya ayabugane aracyari uraba cha n'umwana n'ese Mount yahetse ubwongereza tuvuze ngo ubwongereza umukingenderwaho ni Mount ariko ubutaliyani akakanya kuva Roberto Mancini yaza ntabwo arajya hanze niwe mukinyi utaricara kuri bench match ariko kandi akina 90 nta simbura Jorginho na imuha ni Lionel Messi ndetse na Neymar kazungu finale nabo babiri oya aho byararangiye samuye Connery yeri arazamuka kazungu aba defenseur bose
atera umutwe wa waze akwe muri 90 munyezamu kazungu ari akimusabiye yari bina yaravuga ati umutwe yagishira cyane handball irimo umwenda wa miliyoni 48 z'amafaranga kandi yagiye yiyongera za banke kuko ngo bafashe ideni rya miliyoni ngo zari 20 ariko gutinda kuryishyura rigenda rizamuka rizamuka sinakubwiye ngo bamwe batangiye kwegura uyu Aroni uba muri Ferwafa mu basifuza yabaga muri handball yarasezeye yaravuze ati numwe masinyaga ku mafaranga kandi muri uko kudindira bakavuga ko na president w'iri shyiramwe shaka kuba afitemo uruhare nta muhate mu kwishyura ayo mafaranga urumva banki ngo zara ubu handball ntabwo ishobora gufata inguzanyo nimwe numwe mu mikino twa banki zarakumiriye yari nakomeye cyane kuko ndibuka ko nibo bahafi bari gukura igikombe handball barimo barapanga ko ishobora kujya muri arena ikaba umukino wa gatatu giye muri arena reka ibuse wajya miti izaba yarimbutse handball ni umukino mwiza uryohera abantu ariko yari arasubuka uwo ariko nta champion wamenya champion yabaye nabamenyanga amakipe ndakubwanga ibibazo biravuza ubuwa rurakinga babiri barimo amadeni menshi nimwe mu makipe twabaga dufite tuzi ko akomeye arimo n'impano urugero muri fesa nyinshi zagiye ziba hari ikipe bita ngo ni adegi gituza zari zikomeye izi za si kigoma hari ibigo by'amashuri byari bikomeye eh abantu bazanaga ibikombe niyo kipe ruka kugura igikombe Kampala ariko icyo tuvuga byose bijyana n'imiyoborere niba usanga federasiyo iraho ari ibirungu gusa nk'ubu zira federasiyo tuvuga inyinshi zirazikorera muri stade Amahoro inyinshi barazibwiye ati mugende mu Jacques Kibi barazibohoreye barabyihorera ari zigihari se ziracyari ubwo zose zose siyo zikibarizwa nta nimwe yahavuye na komite olympique kuko batinze gusana stade urabona ko imirimo yatinze baravuga bati muwe muhagumye ariko n'ubundi bizagaruka niyo stade bazahisana mu myaka ibiri iri imbere bazisangaho nta n'umwe urashaka ibiro niyo bamara kuyisana ntizizagaruka hari nyine nibyo nkubwira ni kwa heri niyo bamara kuyivugurura stade umva kazu bazayongerera ubunini bazayikora ukundi kuntu kutari kuriya kazu aho utinyira babahaye igihe barababwira bati mushaka ibiro kuko anytime stade Amahoro ishobora kuvugururwa ariko ejo bundi bazayitangira zikiraho hashize umwaka nkoze y'inkuru zangare hashize umwaka nkoze y'inkuru bavuga ko stade igiye kuvugurwa n'aya mafederasiyo agomba kugira aho harimo za vole cycling abayobozi b'amafederasiyo twagiye tugana cycling ni umukino ukomeye muri iyo nkuru ntabwo akabakiri hari urumva kazi muri iyo nkuru twagiye dukora bose barataka ubushobozi ngo ntabwo bwo kubona ubukode minisiteri nibafashe ukibaza kandi izo federasiyo hari igihe usanga bateguye nk'irushanwa rya miliyoni ni bya bindi tuvuga mu mupira w'amaguru ngo ujya kuyobora ikipe agomba kuba afite amafaranga none se uyobora federasiyo nta n'inzu niba ubwo bushobozi bwa federasiyo nta buhari we ubwe ntabwo afite bwakodesha ibiro byo gushaka ibiro bidahenze hari amazu adahenda oya amafaranga bahari abenshi baba banafite amazu aba ba perezida b'amafederasiyo ntabwo ushobora kubura federasiyo icyumba hariya cyangwa muri etaje yawe runaka aba bawutabarutse nkubwira ni umukire ni umugabo ukomeye amafaranga ufite amazu menshi ariko ugasanga federasiyo ye iringinga ngo mudufashe dukoreye muri stade Amahoro nta nkuru twavuze hano muri komite olympique kugira ngo basoze bije yabo bafate abantu bakabajyana za Musanze bakamara icyumweru bakora amahuguro ureba nk'ahantu komite olympique atseri ikorera kazuba ari winjiramo n'ahantu winjira usesera winjira mu cyumba kimwe ari ukwihengeka kwibaza tese uzakora ibikorwa gute udafite office udafite aho ubarizwa ejo wundi nabyo ejo wundi nazo mvuga n'abantu mu magare nabonye ejo wundi mu Bubiligi federasiyo yabo y'amagare itaha inyubako nshya zazite ubwoba bafite mu Belgique sekirizi meya ifite etaje ikorera mitabaho iri ku rwego rumwe n'icyicaro cya FIFA sinitegeko si n'itegeko wenda urugero Ferwafa ngikorera hano i Kigali ariko kujya Musanze ikagerera yashuri yabo uzasanga binginga ariko ngo badufashije ngo muri ariya mazu yo muri arena ngo bakaduhamo ibyumba ngo na Ferwafa bayihayemo muzahora minisiteri bembereza ibatereka ku ibere federasiyo yaba izo za basketi za vole za handball na komite olympique yitwa kuyobora amafederasiyo itagira yiba ninjiramo winjira muri komite olympique ukagenda usesera kuko ngo abantu batatu ubyibushye ntabwo wakwinjiramo muri covid asigaye akora umwe
none se nibakwicarana ubyibushye ntabwo akwinjira reka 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 aba nuko ngo ari federation zimwe abantu babyibushye baticara mu biro eh eh izo rero ni ikibazo gikomeye ugategura competition ya miliyoni 50 ubwo twa dukomoje kuri ibyo nakubwiye ni ibya handball byo tuzabyinjiramo tuzabyinjiramo eh tuzabyinjiramo rwose tumenye uko bimeze gusa ko karagaciye mu nyine kuri izo federation zikubita gashyi ya zikubita gashyi ubwo ibyo byose bijyana no gutera imbere kwa sport birumvikana n'imikino bice bigiye bitandukanye turagana kuri byinshi cyane kuri uyu munsi by'umwihariko ubwo pole cyane ku bafana b'ikipe ya Espagne kuri uyu mugoroba baraye bavuyemo ku ma penalty pole sana cyane ku bafana b'ikipe y'igihugu ya Colombia ariko akise tuvugije ukuri naye nabigenje ne dore kuri rero cyangwa Copa America dore kuri Copa America ibyo ariko nanyina kubwira twareye kuri rero Copa America tukaza ku gashyi eh Copa America Thank you.